rusange ni bwoko ki? Njye nicyo kintu navuga. Koze cyane ndagira ngo duhita turasa ku ntego. Nari natangiye kubivugaho hataraba akabazo kajyanye na tekinike. Eh, Ikibazo ngira ngo numve mwatangaho ibitekerezo ni ukumenya ngo ubwo twese turi abanyarwanda umuntu yakwemera ko ayo moko abaho cyangwa atabaho kuko nta n'icyo bimaze ubwabyo, ariko no kubihakana koko kandi biriho nabyo ntacyo byaba byungura, ahubwo icy'ibanze ni ukumenya ngo uburenganzira bwa buri wese bwakubahirizwa gute kugira ngo abana b'u Rwanda bose bamererwe neza, bagire uburenganzira bwo gusumbanishwa cyangwa hagire urenganywa bishingiye kuri ibyo ngibyo by'inkomoko, byaba byo bitaba byo. Navugaga nti nko mu myanya y'akazi, y'igisirikare, y'inzego zinyuranye, n'ubundi burenganzira buri wese agomba kugira ngo hatagira hoye kugira umukoma imbere kandi ku byo yumva yifuza kandi afitiye uburenganzira. Byazagenda bite kugira ngo abantu batibona mu gisirikare ari ubwoko bumwe, cyangwa imyanya yo hejuru muri icyo gisirikare ari ubwoko bumwe, nk'uko nakunze kumva abantu batabica iruhande nka Jean Paul Turayishimye abivuga ati aturetse n'ibyo na bariya b'umutekano w'umukuru w'igihugu ba hafi aho ni ubwoko bumwe, arabizi, abivuga abizi. Kugira ngo n'imyanya ishyizwemo n'abandi bitaba ibintu bisa nk'aho ari ibya nyirarureshwa, abantu bataba mu myanya basa nk'aho bakandagira ku magi kandi bafite ubushobozi bwo gukora, umuntu akabamo yumva baranamushyizemo byo kubamo gusa. Byagenda bite? Uwo muti uzaba uwuhe kugira ngo ibyo bishire? Ni icyo ngicyo wese yatubwira kugira ngo umuntu abeho yumva yisanzuye mu gihugu cye, atari ukuvuga ngo ubwo ubutegetsi bufitwe na ba kanaka ngo buriya hari ugenda yubitse umutwe undi akagenda yemye. Ibyo bintu bizasha bite? Ndagira ngo munyemerere, kuko Jean Paul Turayishimye ari mu karuhuko k'isaa sita kandi ashobora kuza isaha ishobora kuza kugera tutaramubaza ibyo dushaka kumubaza byose, tumuhereho abanza agira icyo atubwira. Umuti uzaba uwuhe? Abarundi muzi uko babigenje, ariko ngo ingendo y'undi iravuna. Sinzi niba abantu bazarebera ku Barundi kuko bafite aho bageze, bafite agatambwe bateye, si ukuvuga ko byakemutse, baracyafite ibibazo. Abantu bagira icyitegererezo hehe? Muri Afurika y'Epfo naho haracyari ibibazo, ariko abanyarwanda bagira umuti wabo wihariye. ni uwuhe? Udusangize Jean Paul Turayishimye ku giti cyawe. umva mu by'ukuri urakoze cyane, kandi niseguye kuri bagenzi banjye batumirwa, bamwe yenda bananduta no mu myaka, ariko mugize neza kugira ngo mbone umwanya wo kugira ngo njye mve muri kiganiro ngize ibitekerezo ntanga. Mu minota 10 actually ndabona ntangiye gusubira mu kazi nubwo ndi hafi yaho, ariko ntibigaragare nabi. Iki ni ikiganiro cyiza nakwifuza kuzagira muri n'ikindi gihe. Reka rero njye ku ngingo kandi ngusezerane ko ntari butinde, nanjye yenda nsigara nkurikira abandi. Nk'uko wabitangiye ubivuga, amoko ni Kigali uyu munsi unavuze ne bimwe byinshi muri kugarukaho. Kigali ubu ngubu leta ya Kigali hari akenshi yavuze ko amoko yavuye dusigaye twitwa ndi umunyarwanda, ariko nk'uko wabikozeho reference, iyo bigeze gushaka abaza kurinda umukuru w'igihugu, iyo bigeze gushaka abantu bajya mu myanya yindi yo muri ntwayo, hahandi mu imbere, hahandi hariho distribuye ahandi hose, ntabwo bibagirwa ko ayo moko ariho. Hariya kugira ngo ube umujepe bagera no kwa nyogosenge, ntibagarukira iwanyu gusa, bagera kwa nyogosenge bakajya kwa nyoko wanyu, bakamenya aho unasengera nawe iwanyu basengera. Ibyo ni ibintu bakora mu byo bita muri system yitwa vetting. Ntabwo rero batubeshya ko amoko adahari, kandi tuzi neza ko iyo bigeze, yego vetting ishobora no gukorwa mu gihe bari bashaka guha umuntu akazi, ariko ho hagomba kumenya ni umuhutu n'umututsi. Iryo jambo kuki ibyo bijyamo? Kuki bagomba kugira ngo habe iyo box yo kumenya umuntu amenye niba ari umuhutu cyangwa umututsi? Iyo bigeze muri iyo renseignement yo gushaka umuntu wo gukorera imirimo runaka, kuki icyo kintu kizamo? Ariko nyine iyo bigeze muri rusange kuri kamera, kuri televiziyo, icyo gihe bakavuga ko nta bihari. Iyo bagiye gushaka abaminisitiri b'ingabo cyangwa se kuvuga ngo turinganyize muri minisiteri muri za leta, turashaka umuhutu kugira ngo bigaragare ko twakoze ibintu bya unity. Icyo gihe ntibibagirwa ko amoko ahari, barabikora bakabitwereka. Bagera igihe cyo gushaka abantu, hari ibinyanya mbese bajya kugira gushaka ngo batwereke ko hari balance. Iyo balance aba ari iki kandi nta bwoko buhari,
aribyo wasanga abatutsi bari ahantu hamwe n'abahutu bari ahantu hamwe, ariko ibyo ntibashobora kubikora kubera ko bazi ko ayo ubundi moko se aba ari balance, ubundi aba ari kugira ngo abantu bose babone ababikwiye babigereho bidashingiye ku moko, cyangwa ni ibya nyirarureshwa? nibyo kugira ngo berekane hanze. Warabibonye nk'uriya mukobwa witwa Neri Mukazayire niwe usigaye wakira abashyitsi b'abanyamerika, abanyamahanga kujya gusenga, bakabereka ngo kubera ko amasengesho ajyana na unity n'ubumwe. Akaba ushize igihe haje abantu b'iyobokamana bavuye hariya bajya n'i Kinshasa, wabonye ko ari we muntu bagiye bakerekana hariya ari we muntu ugomba kuvuga yuko icyo kibazo cy'amoko mu Rwanda atari ikibazo. Ikibazo rero cya discrimination cyangwa se cy'ironda cyo kuvangura kirahari no mu Rwanda n'uyu munsi. Hanyuma ariko oya nyemerera umuce mu ijambo ukagira imana. Mukazayire ni urugero rwiza cyangwa urugero rwiza wenda rurenze urw'umuntu yatanga ni nk'urwa minisitiri w'intebe? Minisitiri w'intebe ni umwe, kuko kuva twabaho twamenya iriya leta nta mututsi urayobora, simbizi keretse ari umututsi wa wundi ufite ubwoko yenda bwihinduye, ariko muko tubahazi bagaragara yenda Anastase uriya wundi wigeze kuba yitwaga yenda na bose baga muri PSD na MDR benshi. Ni PSD uravuga Anastase Murekezi niwe muntu ntazi niba nawe yiidentifiya nk'umuhutu cyangwa umututsi, ariko nta minisitiri nzi witwa ko ari umututsi w'intebe nako wigeze uba hariya. Neri Mukazayire ntabwo ari uravuga uti si mwiza cyane, cyakora ibyo uvuga ni ukuri ku ruhande rumwe kubera ko avuga ko avanze, ariko nyina impamvu amushyira hari imbere ni ukubera origine, ni ukubera nyina na jenoside. Ntabwo ari ukubera ko avanze, bamushyira hariya kugira ngo berekane ko nubwo byitwa bitya twebwe kuri unity twararenze izo ntambwe donc twarenze icyo kiraro twaracyambutse. Ntabwo tukireba ibintu by'amoko, ntitukireba ibi n'ibi, n'abakoze amahano kurenza abandi bari no muri gereza abana babo bo babayeho neza. Ntabwo bashyira Neri Mukazayire kubera ko afite descendant, kubera ko afite inkomoko ifite abatutsi. Oya, ni le contraire. Aramutse afite inkomoko y'abatutsi ari abatutsi babiri avukaho, ariko nyina yarakoze jenoside ari umututsi, ntabwo bamushyira hariya, kuko icyo gihe biba byishe bya bindi ashaka guprojeta hariya, ashaka kwerekana. So hariya kubera kariya kantu ka Mwamini niko kamushyize muri iriya ntebe, kuko ari byo bizajya yerekana hanze. Kandi nawe uzumve najya hariya agiye kwereka abanyamahanga, nta na rimwe azigera avuga ati ngewe kubera ubututsi, nono azakora reference ati mama wanjye wishe abantu. Ariko reba ukuntu nyakubahwa Perezida Kagame yankeretse ahangaha. So niyo mpamvu ugiye nemera ko ntabwo ikimushyize hariya nawe ntabwo azabivuga. Nabivuze ntabwo iyo atangiye kujya akora connection ku bututsi intebe ye, donc ni ukuvuga ngo icyo bamushakiye kiba kirangiye. Hanyuma kuri discrimination rero, bwana Murindahabi, jewe nkuko wadutumiye uzi naho renda naho n'ibitekerezo byacu bigana. Ikintu cyitwa ivangura iyo kitari mu moko, kiri mu madini, kiri mu bahinzi borozi, aborozi n'abahinzi, yenda nabo bagira inama zabo. Waza uvuga ukora reference ku by'abakono, nabuze ko nta kibazo kigomba kuba kwitwa umuntu umukono ajye kubisabira imbabazi imbere ya FPR. Nta kibazo gihari, nta kibazo gihari ko kuba uri umukuru w'abazigaba, aho wenda igihe kizagera no tugashaka imikoranire. Nta kibazo gihari yo kuba umuntu ufite ibindi bintu yiyumvamo akaba ari ku ruhande. Ikibazo wagisobanuye neza, ikibazo kiba iyo ari igihe wowe ushaka kubikoresha kugira ngo ukandamize abandi. Ejo bundi Kagame aratubwira ati ntabwo ngiye amoko ahangaha ntayahari, twazanye ndi umunyarwanda. Ariko Bizimana yarangiza akajya guhungeta Makuza, ndetse akaza gushyikirwa na perezida mu nama amubwira ati ntimukazajye murakarira ababashinja ibyaha mutakoze. Ntiyavuze izina Makuza, ibyo mbishyire ahangaha ko mwege muri abanyamakuru b'umwuga, ngewe ntabwo ndi we, ariko ndabizi nzi uwo yabwiraga, turamuzi twese. Byari bije bikurikira inyandiko yo guterana amagambo hagati ya Minisitiri Bizimana ndetse n'ibyabereye mu nama ya FPR yabanje, bavuga ko Makuza arakazwa niyo bavuze se ku mateka ya mbere. Icyo gihe iyo kigeze Kagame yibuka ko amoko arahari, ntimugomba kuzajya muvuga yuko icyo kintu ntimubakazwe nuko abantu babashinja ibinyoma, mujye muborohera kubera ko bafite amateka aremereye cyane. Ibyo rero urabona ko ni hahandi twavuga ko amoko hari igihe kigera iyo ari mu nyungu za bamwe, icyo gihe amoko arahari.
iyo atari mu nyungu z'abantu za bamwe, icyo gihe nta moko ahari, turi umunyarwanda. Ngenda ndagira ngo twemere ko muri iki gihe, ntabwo mvuga ngo ndabyemeza, umuntu ntabwo nabivuga ntawe uzabyemera, ariko twemere ko kugeza uyu munsi twidentifiye mu moko, abantu bidentifiye mu moko, ariko bivuze ko jyewe n'umuntu wakuze azi ko ari umuhutu, yenda tuvuge Sibomana duhuriye ahantu tudashobora gusangira, tudashobora kugenderera, sinari ushobora kumutumira nkamubwira ngo ngwino mfite ubukwe ujye kunsabira umwana kubera ubunararibonye ufite. Ibyo ngibyo byakabaye ikibazo? Ntabwo byakabaye ikibazo. Ikibazo kiba, ni nawo muti rero nashaka kuvuga, yenda nandekeraho, nuko yenda umuti ntarawujyaho. Leontine nabonye andi makuru bwana Murindahabi, nzayagarukaho kuko naje kumenya amakuru, yenda si ngombwa ko mbitinda, ariko navuze ko nzabivuga kuri channel yanjye, nuko hari umuntu washakaga kumwiba uriya mwanya. Hari ahantu babajyana iyo batsinze, barabiba, bakavuga ati uriya ntabwo uriya muntu adutwara umwanya, ahubwo turebe undi twashyiramo. Ariko nabyo iyo elema yuko ari umuntu uciriritse utazwi, ushobora kuba adafite uruvugiro, yenda ku rundi ruhande rumwe kubera ko ari n'umuhutukazi, ibyo nabyo ni kimwe mu bintu bishobora kuba byarashingiwe. Ariko naje kumenya amakuru y'ibyo bintu n'inkomoko yabyo, kandi nabivanye muri Mineduc, ndibaza ko nzabisobanura neza. Hanyuma rero njya kuri iriya y'igisubizo cyabyo, jyewe no muri arike nkorera politike n'ubuvugizi, icyo tubona turabizi, kandi ndibaza ko nta wabihakana muri twebwe. Umuti nta wundi, ni uroroshye cyane rwose, ni ukuba dufite ubutegetsi budashingira ku bwoko. Kuko mu mateka yacu abantu hajya habaho ubwami bukitwa ko ari ubw'abatutsi, nta wundi muntu wegeraga ubwami bwagomba kuba umututsi, ndetse ufite inkomoko zigenda zikurikirana. Ni ukuvuga ngo iyo ubwami butavaho, n'uyu munsi sinzi ko hari umuhutu wari kuzigera aba umwami, simbizi, ariko genda ndivugira kuko nibaza ko icyo gihe byari ubwami bushobora kuba bwari bufite abantu bumva ntacyo butwaye. Igihe cyose ubwami bwafata abantu banyarwanda bandi bose basigaye, bose bari inyuma y'ubwami, bakabaringanyiza, nta muntu wavuga ati okay, twese nta muntu wese ntabwo azajya aharanira kuba umwami. Ikibazo kiba iyo habaye ubusumbane kandi bushingiye kuri bwa bwoko. Icya kabiri, haza ingoma y'abantu bo muri side. Iyo ngoma ya side ije nayo bavuga ko yari ingoma y'abanyagitarama, yari ingoma y'abasidwa. Donc nabyo bikitwa ko ubwo butegetsi ni ukuvuga ngo ntawe urya inka nka nyirayo. Ibyo bintu bivaho, haza iy'abakiga. Iy'abakiga nubwo bose nabo ari abahutu hamwe n'abasidwa, ariko nabo bakoresheje ivangura rishingiye ku karere, ariko ko ari abahutu bahariya. Icyo gihe ntabwo ari ubututsi n'ubuhutu gusa, ariko n'abahutu bo muri side nabo hari ibyo batabonye kubera ko batakomokaga hariya. Iryo ni ivangura, ni handi navuze ni iyo ukoresheje ubwoko. Ikibazo ni uko ugira utyo ukavuga uti, mushobora kuvuga uti ubwoko ntibuhari, ariko hakaza ubwo bw'akarere, hakaza ubw'amadini, iryo vangura rizabaho. Hanyuma haje FPR avuga ati ngewe kubera ko navuze ko hari irondakoko, reka noneho ngewe mu mpapuro mbivaneho ngaragaze ko nta n'ubuhari yewe. Ariko nabivuze, iyo bigeze mu nyungu, bagiye gushaka umujepe ugendana na Jeannette ku ruhande, uwo yizera kurusha ubundi, ntabwo bazashaka umwana w'umuhutu. Niyo bakwibeshyeho nyuma biragera, wakora nk'akantu cyangwa se akavuga ati wareba nabi, bati buriya no kubera inkomoko ye, ababajwe nuko bene wabo babayeho, ababajwe n'ibi n'ibi. Ibyo ngibyo turabizi, babashyiramo kubera inyungu babafite. Navuze umwanya munini, ikibazo, igisubizo cy'umuti, umuti wabyo nta wundi, ni uko habaho ubutegetsi butagendera, butashingiye ku bwoko. Aho ni ikibazo kiri. Ubwoko tukahakana nk'abanyarwanda, tukavuga ko ntabwo ubutegetsi bwacu bugomba kugira ikintu cyo kuvuga ngo ubwoko bugomba kuba kimwe mu bintu bigomba gushingirwaho kugira ngo wizerwe cyangwa utizerwe. Jean Paul turayishimye, ubutegetsi budashingiye kuri ibyo bintu by'ivangura, uwo ni nk'umushinga wanditse ku rupapuro, ariko noneho mu bikorwa, nanze gukoresha ijambo ry'igifaransa rya teori, ariko noneho mu bikorwa, noneho dukurikije uko u Rwanda ruteye kuri iyi, byagenda bite kugira ngo igisirikare
mu gisirikare mu nzego zo hejuru bagabagabana cyangwa bavuga bati abantu ntibahatane abahanga bagaragare. Icyo kibazo hari abona kibaje barangira baravuga bati ibyo mu Rwanda ni uku byo kwitondera kuko abagize amahirwe yo kwiga muri iki gihe no kuba batsindira iyo myanya ni abahawe uburyo bwo kwiga nyine, abahawe ayo maburuse, abahawe ubwo bushobozi bwo kuriha amashuri akomeye. Bati bizagenda bite? Ni nabyo two kuguma muri teori mu kintu kandi birumvikana bizagenda bite, muzabigira abazajya ku butegetsi bazabikemura bate? Nicyo kintu tugira ngo twumve niba mwaragitekerejeho. Absolutely, ntabwo bigoye rwose muri nabi nuko abantu abanyarwanda yenda kuko ibintu batigeze bacamo bumva bitakorwa, ntibanareba impamvu bidakorwa uko ari ukubera ubutegetsi buba buhari. Fata muri Amerika cyangwa fata muri France, uba impamvu ituma umutegetsi adashobora kwikorera ibyo ashaka nuko hari ibindi system yitwa garde fou, ibintu byitwa guardrails mu Cyongereza. Izo guardrails nizo zikwiriye kujyaho mbere yuko uvuga ibyo byose. Izo rero ni z'abanyapolitiki, inshingano z'abanyapolitiki. Utayikoze n'uyu munsi mu Rwanda ntihari, utayikoze nta kizahinduka. Garde fou ntabwo ari bya bindi twubatse ku mihanda, ntabwo ari ibyo zo guardrails zo gushyira hariya tuzubaka mbere y'ubutegetsi. Ni ibintu bigomba kumenya ko ububasha bw'urwego runaka butagomba kuba rufite power yose. Izo garde fou nizo zituma abacamanza inaha baca imanza badatinya kuba ngo perezida arabakuraho. Abantu ushyize ku rwego nk'umuntu par exemple, nguha urugero rworoshye, ukavuga uti Murindahabi abaye nome ku rwego runaka rushinzwe yenda imitangire y'akazi mu gihugu, ibintu byose za application zikaba zizaye zicayenderwa mvuza umuntu hejuru ariko simvuza abamukorera abakora munsi yawe. Ariko Murindahabi avaho ari uko yapfuye cyangwa se imyitwarire mibi, yenda yanyaye ku muhanda, yagiye mu busambanyi, video zigasohoka hanze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo nibyo bintu bituma umuntu we Murindahabi wumva ufite ubudahangarwa, ariko nawe ufite aho uturuka, ufite impamvu iyo CV yawe cyangwa se niyo jijima yawe ituma abantu basanga ko kuri umuntu warebera urwego nk'urwo. Iyo hari izo garde fou, n'urugero rutoya ntanze ariko sinajya kuvuga ngo ngiye kuvuga societe, projet de societe ya politike yose n'umwanya dufite, ariko izo garde fou muri Amerika nizo zituma ibihugu bimeze uko bimeze. Nuko hari inzego zimwe zumva zifite independence, umuperezida akaba adafite ububasha bwo kuba yavuga ati Murindahabi niba yanze guha akazi Ibingira cyangwa umwana wanjye Ivan cyangwa se umwisengeneza wanjye, ejo ntabwo mushaka muhite mumwirukana. Ibyo bintu bigomba kuba, iyo bidahari, iyo bihari nako biproteja, iyo biguproteja wowe ukora udatekereza. By the way, no mu ndahiro barabivuga ko nzakora without fear and favor, nta bwoba nta na faveur. Ibyo bintu ntabwo tubifite iwacu Murindahabi, kandi nabo ntibashobora kubikora. Cyakora ushobora kunsindisha iki, ushobora kumbwira uti Constitution y'u Rwanda yavugaga ko nta na rimwe under no circumstance ko itegeko nshinga rishobora guhindurwa. Yenda umuntu akavuga ati Anastase Sibomana niwe wanshyizeho, Atanaze nakumbabarire, Atanaze Sibomana niwe wanshyizeho, bityo rero niba aricyo yifuza ubwo ndamukorera ibyo nshaka. Ninaha bibaho ku rwego runaka, ariko hari aho bagera bagahura n'igikuta kubera ko ibintu byagiye, institution zabo zagiye zikomera. Hari abantu umuperezida afite ububasha gukuraho n'abadafite ububasha gukuraho. Ngiye rero naho mbibona n'iki kibazo, niho ikibazo nkibona ni izo garde fou nizo zikwiriye kuganirwaho, independence nta kindi. Mbere yuko mpabandi ijambo, ufashe umunota, dufashe nk'urugero rumwe rw'igisirikare, wabigenza ute? Ni uko abantu bahatana, ababishoboye kukinjiramo bakinjiramo, cyangwa utekereza ko haba ikintu cyo gukoresha uko bashoboye kugira ngo ibyo bintu twita amoko abantu bagaragaremo bajyemo bose, cyangwa washingira kuri icyo kintu cy'ubushobozi n'ubushake? Oya, si n'ubushobozi gusa, hagomba kuba criteria, hagomba kuba critère, hagomba kuba hari ibintu byujuje medical, abantu baciye muri medical, hagomba kuba hari formulaire yitwa kuri colorblind, hari itareba. Ibyo nabo barabivuga iyo bari guhamagara abantu ngo binjire mu gisirikare.
barabivuga. Njye ndavuga wowe icyo wakora kugira ngo abantu batazajya kwibona bakibona mu gisirikare cy'ubwoko bumwe, kuko hari igihe wasanga babyujuje kandi bari mu bwoko oya bumwe. ntabwo babyujuje uko bakora bahamagarira abantu bose Yego. uko bikorwa hariya ndabizi natwe Aha. turabizi buri muntu wese arabizi Mm. noneho abantu bose bakitabira recruitment bakagenda bakajya muri bakavuga ati ndashaka umusirikare noneho barangiza bakajya muri procedure yitwa screening. Iyo screening rero niho bipfira byose muri screening. wowe urajya aha wowe urajya aha wowe urajya aha aba baremerewe gutozwa ariko nibarangiza hari bakandida bo kujya muri logistique bo kujya muri secretariat bo kujya hehe na hehe. Izo systeme zose zishobora kuba fixed zikavanwa muri icyo kintu. Iyo screening ikaba idashingiye kuri inkomoko. Nta kibazo gihari ko wasanga abatutsi babiri bari ahantu hamwe. Njye ntabwo nemera biriya nibyo kuvuga ngo tugomba gucangacanga ari ibyo muzaza mutangiye no kuvuga ngo hari pourcentage y'abatutsi bangahe mu Rwanda, hari pourcentage y'abahutu bangahe mu Rwanda, hari donc ugasanga hatangiye kuba limitation ku bintu abantu bashoboye. Jewe ibyo ngibyo simbona ko ari ikintu cyiza, kandi si uko niba hari abantu abahutu bane n'abatutsi babiri muri institution nta kibazo cyagombye kuba. Mu Icyangombwa ni kiganiro uburyo duheruka gukora harimo na Didas Gasana we yavugaga yuko mu basirikare bo hasi amoko yose ngo arimo ko abizi neza ngo uretse imyanya yo hejuru ngo niyo iri mu bwoko bumwe. ni Kuri icyo nayo ngicyo screening navugaga niyo Mm. screening navugaga kuko iyo bigeze muri screening baravuga bati okay wowe urajya aha wowe urajya aha wowe urajya aha. Abasirikare batoya kubera ko ari ba heavy lifters abantu baterura ibikomeye they don't care, ntabwo bashaka kuvuga ngo turashaka turalimita abantu, ariko mu kuzamurwa mu ntera naho kujyanwa ahantu runaka ibyo bigatangira ibyo rero nicyo kintu ikibazo gipfira bwana Murindani. ya ndagira ngo n'ubu bishobora uba ugumye hafi kuko hari ikindi kibazo nza kukubaza ndaba kuko ngenda nacyo ndiho gifite nderekera mu kazi ndaza kubyumva rwose kandi nsanga ndaza kubikurikira nanjye ibitekerezo. urakoze cyane. None tugarutse inaha ku mugabane w'Uburayi